Muhaye ikaze nanone kuri Bansed Life TV. Uyu ni mwanya mwiza mumenyereye tugeza ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye Dohote Uwimpuhwe. Ngira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kubana natwe n'ukuntu mudushyigikira. Abantu mukomeza kutubaza ibibazo, abatwandikira, abadukora like, abakora share, abakora subscribe, n'ukuri turanyuzwe ku bwanyu. Kandi nkomeza no kubasaba kugira ngo mukomeze mudushyigikire rwose, kugira ngo turusheho gusangira ibi byiza. Tugiye kurera hamwe impamvu umugabo aguca inyuma mukagumana ntagusige ngo agende. Umugabo uguca inyuma igihe cyose ni ikimenyetso cyo kwatagukunda, kwatakubaha, kwataguha agaciro. None se ni impamvu cy'umugabo utaguha agaciro, utagukunda, utakubaha agumana nawe? Uyu ni umugabo wabashe kukubona yuko nta n'ahantu wanajya. None se ko ubibona neza yuko uyu mugabo muri kumwe impamvu yemera ko mugumana ni iyerekana harukunda gufitiye? Aragusuzugura no mu rugo rwose. Umuntu ufite impano yo kunaguca inyuma kenshi ko iyo atafite urukundo muri we agusuzugura, ataguha agaciro, ikinamuranga kenshi nta n'ikinaguha. Uzasanga ibintu byose mu rugo wirya ukimara. Wimenyaho buri kimwe cyose, kuva ku myambaro kugeza ku isuku yo mu maso, mu mutwe, ku nkweto, ku bana, ibintu byose urimenya. Nyamara nubwo aguca inyuma uhora ugira ngo azabireka, kandi ntabwo abireka. Ni impamvu kimugumana. Impamvu ya mbere ni impamvu z'ibyo yunguka muri kumwe. Ibintu umuha nibyo bituma atagenda. Nubwo wamubwira ngo akuviraho naho yajya. Mukuri rwose wabigize umwuga zo kuguca inyuma. Ni ukuvuga ngo ntabwo aba yifuza kuba yabana nawe, yifuza bari yajya kugucaho inyuma, ariko agumana nawe kubera ko hari ibintu byinshi bitandukanye umuha atapfa kubona hariya handi ajya kuguca inyuma. Ikintu cya mbere, uri umugore ufite umutima, umwitaho mu bijyanye n'imirimo yo mu rugo, ukora imirimo yose yo mu rugo rwose. Kuri iyo rwose ashatse n'umukozi uyikora ntabwo yabona ibyo amwishyura, ariko wowe uritanga, nta mukozi ufite ukitangira urugo ugakora imirimo yose. Uzanabicungura n'abikora nta nubwo abibona, ntibituma atanagusuzugura, akakubona yuko wiriwe wicaye nta n'ikintu wakoze, ko cyawe ari ukurya gusa kugira ngo ukomeretse umutima gusa, ariko arabizi neza ko nta hantu wajya. Ukora isuku, urateka, iyo atashye asanga ibiryo bimutegereje ku meza, umwitaho mu buryo bwose bushoboka. Ibi bintu rwose rero ntabwo yabisiga ngo agende, kubera yuko nyine ubuzima bwa buri munsi arabikeneye. Akeneye kujya guhura na bariya abagore n'abariya abakobwa asa neza. Azasa neza kubera iki? Kuko wamumeseye, kandi wamumeseye nta mafaranga yaguhaye kugira ngo umumesere. Azanye umukozi hirya hariya wagiye, abasha kugira gute? Abasha kumuca amafaranga menshi. Rero wowe kububikora ukabikora wanitanze kubera ko mufitiye umutima, mufitiye urukundo, biramuryohera. Niyo mpamvu ratagusiga ngo agende, kubera yuko udahari byamuhenda. Rero ntabwo ashaka gukomeza guhendwa. Uzasanga ari na wa mugabo rwose kajya kamwiba akakubwira ngo yicuza impamvu yagushatse, ariko nubwo abyicuza ntabwo agutangwa agende ngo agusigire abana agenda asanga abo bagore be cyangwa se abo bakobwa yirirwamo. Naho yajya kubera iki? Azi icyo umumariye. Ikindi cya kabiri noneho, iyo uri umugore, hirya y'ibi bintu mukorera mu rugo, iyo uri umugore ufite n'akazi, hari amafaranga winjiza mu rugo, yego akaba ari n'amafaranga ushobora no kwinjiza, wahembwa agahita yakwaka, ntagende na rimwe agusigira, akajya kugenera, kandi rero wowe wabuviye kuyakorera. Rero ibi bintu byose, amafaranga umuha ajya kubyinamo mu bandi bagore n'abakobwa, imirimo yo mu rugo ukora, urateka, uramumesera, ukora isuku rwose, ibintu byose bikagenda neza. No kuba rwose uri umugore uri aho mu rugo bimuhesha n'ishema. Rero ntabwo yabyitesha ngo aragiye ngo ajye gukurikira ziriya habara zindi. Niyo mpamvu muri warabiza aratekereza akavuga ngo uyu mugore mucitse nkagenda, ibintu byose ankorera, nubwo n'abari abantu njya kumucaho inyuma ari abagore, ariko nkurikije uko mbabona ntago bayikora nk'uko uyu nguyu abikora, ntago babyitangira nk'uko uyu nguyu yitanga. Rero akubona nk'umuntu witanga, rero ntabwo yagupfushiriza rwose akurekura. Niyo mpamvu ahitamo kugumana nawe ukomeze umukorera ibyo ngibyo bitamuhenze. Ni nayo mpamvu uzabisanga abagore beza benshi bacibwa inyuma,
kubera ko baba bafite umutima mwiza, bagakora imirimo yose batinuba, nubwo umugabo yabaciye inyuma aragaruka bagakomeza bamukora ibyo bamukoreraga byose, kubera iki bafite umutima w'izahabu. Rero nta mugabo wagira gute yatakaza umutima w'izahabu ngo kubera ko afite umugore cyangwa se undi mukobwa amucaho inyuma. Abagore b'abana beza barababarira cyane, bakihanganira gucibwa inyuma, bakabirenzaho kandi bakubaha cyane. Ibi rero ntabwo yabicika, ntabwo yayisiga ngo agiye gushaka uriya mugore yirukankaho, kuko buriya n'umugore agucaho inyuma ababizi ko yagize gute arimo guca inyuma umugore wundi. Niyo mpamvu rero umugabo ibimwungura ni uko kugumana, ntabwo ari ukugira ngo agende, kubera ko hari n'abagore barakara akavuga ati ariko ubundi undanca inyuma byarakunaniye no kubireka wandetse ukagenda. nta hantu yajya kubera yuko umufatiye runini. Ni nawe ubasha kumubera umushoramari muri icyo gikorwa cyo kuguca inyuma, kubera ko amafaranga uzana abasha gukemura ibibazo by'urugo we ayabona, akabona uburyo ki ayashyira abo bagore n'abakobwa. Cyangwa se mu kimwe uri umuntu w'umunyantege nkeya akajya kwaka nayo wahembwe akayakugenera, akajya gusigira 1,000, 2,000, 3 ngo uhahire abana, noneho akajya arya muri restaurant, akajya mu kabari agahurayo n'aba bagore n'abakobwa ashaka, akajya kubokesha inkoko n'amafi rwose, wowe ukirwa urya ki ubugari n'iki, ukajya ubugari n'injanga. Rero ibi bintu rero ntabwo yabyitesha. Rero kubwo kwikunda kwe aguca inyuma kubera ko arabizi neza ko nta hantu wajya, akibwira ati nubwo muca inyuma naho yajya kuko ari umwana mwiza. Nyamara n'ubundi nubireba neza umugabo abavuga ukuri, uri umwana mwiza nyine nta hantu wajya. Niyo mpamvu ibyo akora byose aguca inyuma uyu munsi, ejo akongera, ejo bundi akongera, ukabimenya ukiciraguraho ukavuga menshi, ariko ntabwo abireka kandi nta n'ikintu bikoraho, kubera ko umubabarira buri munsi. Rero arabiprofita, aprofita intege nke zawe n'ubwana bwiza ufite kugira ngo akomeze aguca inyuma. Rero urumva yuko atagwa ibyo byishimo ngo agende noneho asigare aririra mu myotsi, yabuze umuntu wese yabuze umutekera rimwe na rimwe, kuko ntabwo buri gihe umuntu abasha kurya mu kabari ngo bikunde. Rero abakeneye no kurya ibiryo byo mu rugo. Ikindi kintu cya kabiri, afite ubwoba bwo kubaho nta mugore. Abizi neza yuko umugore wundi cyangwa umukobwa gucaho inyuma atajya amufata nk'umugabo, amufata nyine nk'umuntu bahuriye aho ngaho. Ni umuntu yishyura cyangwa se ni umuntu umukemura ikibazo hato na hato, ariko ntabwo yamugira umugore. Ntiyanakunda yuko yamugira umugore kandi ntiyanamwubaha nk'uko umwubaha. Ibyo ukora byose wihangana nawe ntiyabyihanganira. Uwo mugore n'uwo mukobwa baba bazi neza yuko ibyo agukora nab'igihe cyagera akabibakora. Niyo mpamvu baba bahora bakanuye amaso, bakamukuramo amafaranga ashoboka yose, bakavuga bati uyu mugabo n'ubundi ibyo akorera umugore we natwe ashobora kuzaduta. Rero niyo mpamvu bo noneho baza ari amasiha rusahuzi. Niyo mpamvu rero afata imbaraga agasubira mu rugo aho azakorerwa ibindi byinshi bishoboka, noneho akabana igihe gitoya n'uwo agucaho inyuma, kubera yuko we arabizi neza ko ibyo umukorera we atashobora kubitinyuka ngo abimukorere. Rero buri nubona umugabo aguca inyuma igihe kikagera akagenda, aba yasanze umugore umeze nkawe. Nanone ntabwo asanga umugore uri munsi yawe, aba afite umugore umeze nkawe cyangwa se mo kimwe. Ni umugore w'umwana mwiza kukurusha, noneho abonye iyindi ngaruzwa miheto agiye kujya asuzugura. Rero umugabo igihe cyacyo cyose abarimo ku mibare, uca inyuma abafite imibare. Iyo azi neza ko umwana mwiza umubabarira ubyihanganira, iyo yabonye undi mugore umeze nkawe cyangwa se noneho uw'umwana mwiza kukurusha, uwo nguwo niwe yasanga, ariko mu gihe ataramubona nta hantu ajya. Rero ari kumwe nawe ntabwo ari ukubera wowe, ahubwo ni ukubera we, ni ukubera ko yikunda, akunda ibyo umukorera, akunda ubuzima bwe kugira ngo ahore aguwe neza. Nubwo wowe bikwangiza amarangamutima yawe agapfa, ibyo ntabwo bimureba. Icyo areba ni uko we yumva yaguwe neza, yakoze ibyo ashaka. Ikindi kintu cya gatatu rero, ntabwo ashobora kugusiga, ntabwo yifuza ko ushaka uwundi mugabo utari we. Uburyo bwo kutagenda ni uburyo bwo kugira ngo akomeza kugumana kugundire. Arabizi neza ko yagusize akagenda, yabafunguye umuryango kugira ngo abandi bagabo nabo bakurebe. Kandi ku bwana bwiza ufite arabizi neza ko udashobora gutinyuka kumushakiraho nawe undi mugabo. Rero impamvu ya kane, ntabwo ashaka yuko hari abandi bagabo bakureba. Ubwana bwiza ufite ntibwagukundira gushaka undi mugabo,
ariko yagukinguriye akagenda abakinguye umuryango kugira ngo uhure n'abandi bagabo nawe n'abasore. Niyo mpamvu rero ataguha ibyo byishimo. Ikintu cya kane aricyo cya nyuma rero, abafite ubwoba yuko nimutandukana cyane cyane abasezeranye hari imitungo ifatika mwagabana. Rero iyo mitungo mushobora kugabana iramuzitira. Niyo mpamvu rero atagira ahantu ajya. Iyo azi ko imitungo ihari aho ngaho yagize uruhare mu kuyubaka, nta hantu ashobora kujya. N'ubundi kugenda nta kintu byamwungura. Niba ari ukuryama n'abagore bose ashaka arababona. Niba ari ukwitabwaho mu masuku no gutekerwa no kumeserwa n'ibiki byose arabikorerwa. Urumva yajya he handi? Rero ibintu uko ari bine bagore mujye mubireba. Niyo mpamvu abagabo banyu muhora mwifuza ngo bave imbere ngo bagende nta hantu bajya, kubera yuko kugumana namwe bifite inyungu kurenza kugenda. Ni ngombwa yuko wumva ibi bintu uramenye utazajya wiciraguraho wifuza ngo umugabo wawe agende kuko nta hantu azajya. Ibintu uko ari bine ni ibintu bikomeye cyane. Ni ibintu byatuma umugabo rwose akwizirikaho kugira ngo atagira aho ajya. Kugenda nicyo gihombo. Ashyira kumuzana akareba neza akavuga ati ningenda uyu mugore arunguka, wagahomba. Ahitamo rero kugira ngo waguhombye we yunguke. Rero ni ngombwa ko muha agaciro ibi bintu. Nuwibona ukabona uri kumwe n'umugabo uguca inyuma, menya ko ari izi mpamvu. Ubundi uhebere urwaje, utangire wiyiteho, wikunde, wikurwakaze, kubera ko nta kintu kizaba yenda kugukorera. Kandi byonyine no kuba kwica ahagaze, kuba kwica uhagaze ugapfira mu mutima ubwabyo mu gihe gitoya, agahinda gakabije, ubwigunge biraba bigutashyeho, n'izindi ndwara zibiherekeje, ubasha no gupfa imburagihe. Rero bimenye neza yuko umugabo uguca inyuma kubana nawe ntabwo ari urukundo, ahubwo ni uko yikunda ubwe. Kandi ni ikimenyetso cy'uko atagukunda, atagukubaha, kandi nta n'agaciro aguha. Umugabo ugukunda, uguha agaciro, ukubaha, ntashobora kurota no mu nzozi yajya kuguca inyuma. Kubera ko ikibazo cyose kitagenda kijyanye n'ibijyanye n'amabanga y'urugo, muba mwicaye hasi mukabyigaho, mukabivuganaho, ibidashoboka mugashaka abaganga bakabafasha, cyangwa se n'abandi bantu bajya bafasha abantu mu bijyanye n'amabanga y'urugo baba bahari, babifitiye impamyabushobozi babyigiye. Rero umugabo udashaka kumwicara hasi mukemura ikibazo ahubwo akajya mu bagore, ntabwo ari uko ari ikibazo wowe ufite, ahubwo ni ibyo we yishyizemo we bimurimo. Rero akugumaho uruhande kubera inyungu agufiteho. Niyo mpamvu rero atagusiga ngo ugende. Rero abantu mwambajije impamvu abagabo batagenda kandi birirwa baca inyuma unabizi, ni izi mpamvu uko ari enye. Rero kwirinda biruta kwivuza, muramenye. Niyo mpamvu ngira abakobwa n'abagore murimo mushaka mutoranye neza hakiri kare, ubanze umenye indangagaciro z'umugabo. Niba ari umuntu waguca inyuma byoroshye, cyangwa se n'umuntu wiyubaha adashobora kuguca inyuma kuko afite discipline muri we. Ese hari ikindi kintu ushobora kubambwira byo ntavuze? Yacya muri comments. Niyo mushya kwica no kora like, or subscribe cyangwa se abone, kandi ukomeze gusangiza ibyigisho inshuti n'abavandimwe. Ibyo byigisho kubana namwe kumwe na Dorothée Uwimpuhwe, naho ubutaha muri video ikurikira. Bye bye.